Wabona amafaranga aguriye telefone, uzi ko nanjye ubwanjye ntayibasha. Nagabarigabi ntiyayigura. Reka nkubwire Mari, ni ukuri. Njyewe ukuntu mukunda ntacyo ntakora. Ubwo ugiye kumbwira ngo urukundo ngo rwatuma ngo naguruka ngo n'amaguru n'ibiki byose byaba bikabye byawe byose. Aho se wowe ntabwo wabyumva nyine. Ariko se wari wabara iki? Wari wabara iki? Yewe gakikiwe. Ntabwo nkwizeye. Ntacyo urakoze sibyo? Urakoze. Cyamarirega ndagukunda ntubizi. Iyi telefone rumuhaye uba ukwiriye buko. Nubwo waba nta simukadi irimo nta muriro upfa kubumva unkeneye gusa uzajya mbona nta kibazo. Muri make ihamagarura nta n'amayinite cyane ntihibera akaga. Igikabyo cyawe ni umunsi kiki? Egacha ndagukunda. Cyakoze nyine urakoze. Yego sha. Kurepe. Nakumara. Ako rwose ntabwo nkwizeye kiki rwose mwana. Iyi telefone. Ako rero ni ukuri ni ugushatse wanabyize. Iyi telefone umva urabizi. Nta muntu ngene na ariko rero hari ikintu nshaka kukubwira. Urabona hari udusore tuba twihishe mu marinete. Ngo ugiye kumbuza abahungu. Oya. Agomba kubuza hari n'utundi tuba dufite ibintu by'ibisatsi ngo ni ubusitari shamari wambabari ukajya utugendera kure sibyo shana azakubura nanone sibyo ako iki ntabwo urajya hindera hindera ngo dusore ngo tuba twambaye marinete ngo nafite ngo ibisatsi nyine buranye Temba mbona tuneye nubwoba nkazongera kukubura sha nago mbishaka nuko. Sha nzo kuvuga iki kiti. Nukuri nago nshaka kongera kukubura pe. Tubizi. Umva nkubwire ntaza kuneza ibibazo nta kibazo sibyo urakoze sibyo wakoze cyane ariko byaba byiza ugiye sibyo wowe genda cyambara n'ishati neza ariko. Wowe ugenda sibyo turaza kuvugana kuri telefone si uyimpaye se nyine ngenda kuvugisha sibyo nizereze ko kukumbura bigiye kugabanyuka higo kandi umpaye telefone apu byose byakemuka ikiba kibura ni amafaranga ariko wenda amayini tuzajya yagura wowe ntacyo nubwo yaba atariho izakivuga nta kibazo ntabikoze neza kugira ngo tujye tuvugana sawa rero sawa kangende nari ntumye cyapepe sawa yewe disi na twatubuno twarakuze yawe ako kiki basa mari nzakubwira inyuma kumanura umeze nk'umuntu uri mu muyaga mu gicu yo marine wanjye disi nzakurwanira mpaka uru kiba fatenda dinari kutsetsa Julie.
Mami habaye iki? Sinzi ko dede wari kuri hano. Gute gute mami? Mami, cyagi dede yagukoze iki? Daza kwigufasha mu sibyo ahako mbaye bikiraho ngaho kurira sibyo mbabarira bikiraho ngaho kurira n'umukunda ya ndabizura mukunda mama sibyo ndabizura mukunda sibyo ihangana ngaho mbwira ubu arimo yitwara gute basi ari kukubita uko ashatse kumwe Ndi kwetura mu gikoni yaragiye ukumva. Si nukuri mami hangane sibyo ndaza kugufasha. Ibintu ntago nari mbizi kuri dadi wasanga wenda afite nka stress. Afite nk'ibibazo utamenye uko bimeze ndakwinginze mami mbabarira wirire sibyo. Wasanga afite stress sibyo wenda biraza kugenda neza sibyo. Ariko mbabarira kiraho ngaho kurira sibyo. Mbabarira. Sibyo. Burigiye rero buzi uko mba ngomba guhora nasaze. Yego ugomba gora wabwanitse kuko nibyo nkumenyereye. Eh, nyine nzayampara nkutungura kugira ngo ubone ko ntakiri wa wundi usanzwe. Gusa ariko uyu munsi bwo ebana ndi kwibaza ibintu bya chance. Ni bike. Ubuzi noneho ba plaque neza neza misiyo bampaye. Misiyo? Eh, ni ndyankurya. Kandi we barakwirukanye. Misiyo se gute? Ako ngiye nkora nkawo. Cyanguze kunyifatira. Usa umva, ngiye mba mfite kata nkoresha. Urumva? Ariko nana iyo umunsi yusha ni nasiga gatwe sinze. Kubera imeze gute? Umva ukuntu bambwiye. Ngo ngomba ngo kujya ngo kuneka kwa Gabi. Ngo nkareba. Kantu gabarara. Iba ubu ndabuze hano ntuburira. Dusa birakaze. Ngo iki? Ibyo ntabwo bikaze. Bidakarase reba nta muntu wo muri rwa rugo bose baranze. Ngira ukuntu nziyoberanye. Ngira ukuntu bidakaze. Icya mbere cyo Pepe wamugira inshuti. Urumva? Wamara kumwigira inshuti ukabona uryo winjira muri ranzo.
washaka ukaba umukozi icyo se da wenda kiremeye eh pepe tubaye inshuti nibyo uyobewe uburyo nuza nciye amazi jojo jojo eh amaze kumvumbura ko mubeshye birakaze se aya nanga oya gutanga sibiki erega gukena bibaho ushaka kubura umukire ukagira igihe ugakena none se uburambwira ute ko Gabi none ndamuca mu maso koko Gabi se birakaze ubwe pepe abikugiramo kwa ko Gabi nuza pepe ni inshuti ya Gabi zatare gutya ni inshuti ya Gabi cyane akuze ko akuze mana Marine we biroroshye cyane Marine wa mubeshye yuko uje kwakora kubera we kwa kumukunda kugira ngo uje umubona hafi yawe ndumva byandinze pe ago se buriya wajye kwibarishwa niba namukozi bashaka none ibyo niko ntabizi kuri dadi koko n'ejundi nabonye kubonye ikimenyi nabonye ari kureba ikintu cy'umukobwa yambaye mami nawe rwose biriya ntibikakurakaza sibyo mbabarira rekera aho ngaho sibyo biriya bintu ntabwo byakurakaza sibyo maze biriya bintu byatumye aba umusitari wasangana nabikoze abishaka kugira ngo basi yamamare nyine yemeze abantu naho ndo wasanga oya nukuru ko imana dadi ibyo ntago yabikora ntago yabikora pe sibyo nukuru ko imana biriya bintu ntibikubabaze wasanga nyine yarabikoze abishaka kugira ngo abe n'umusitari nyine bavuga ati yarangariye umukobwa anamamare sibyo rero ari ibintu byinshi umuntu akora kugira ngo yamamare sibyo ako ntibikurakaze sibyo tujye mu mujyi yego nta kibazo tugende kanitegure nawe ugende witegure sibyo so ako ihangane ndagira ngo umwana muri bigeze aho oya ahubwo banambwiye ko Marina atagomba kumenya impamvu mare Nse birakaze. Ni kibazo. Ngomba nase Marina ugwamenya gute wewe kubunda zikurinjije yamenya gute ko kwaje kuneka. Marina nubunda arabizi ko. Watinwe n'icyo. Ah, isurura sase. Urura zigusa. Kasa akumiro. Wari kunukira iki? Oya ndabakirogoryo. Ubusungu urabona utankoresheje amakosa. Si bibaza mwaka byarama. Ubuguzi uko bari banyihanangije bambwira ngo nawe simbikubwire. None ndebera ibintu tumye nkubwira. Ne nige se kontrolo umunwa wawe, wajye kontrolo umunwa wawe. Umva umva nkihanangirize bwa mbere n'ubwa nyuma. Ibintu bisiba mu bwongo bwawe byose ubisibe. Nyenye umva ujye kontrolo urwo runwa rwawe, niba utazi ku kontrolora, nukanza nawe umunwa muremure. Ubundi sasa nakubwira nayo bigutumye. Nongiye mbigutumye ra? Uranyumva neza? Nsakurize. Niba udashaka yuko ibintu bimera nabi. Ibi bintu nkubwiye ubyibagirwe ni nabyibagirwa wibwire yuko tutegeze tunahora ariko ngo ameza kunzara mu munwa muremure urasanga igihugu cyose cyanabimenye gasa niba ushaka amahoro ubiceceke ananjye koko gasa nabivuga bikagira kwa Black cyangwa kwa Marine ko ndabankotoye ako ntago yabivuga niki kiba kigira ngo kinsaze nacyo sundagera yo ni maka byara akurabizi ngo tsundi mupango sha abwo reka se ntiru ndeba reka
C'est un fungus au bois, vous y. Et même si vidéo, c'est une toilette de fond. C'est une toilette. Mais je suis en train de. Message. Je vous vis chez Nicho. Quoi la papa n'a pas répondu de moi. Ah, qu'on aime les courriers dans la basse. Allez, va nous chier tout ce monde. Thank you.
Jewe umuntu wabuze. Bimeze bite? Pepe. Jamani. Sina ushana kunsubuza. Mana uziko gusara yabimbye nkagira ngarambesha. Kubwiye iki? Ibi ntabwo nabyizera kwiri. Yes. Kigasari yambwiye ko wasazi. None kwiri. Agasaro? Agasaro numuzi. Ubwo niza bifu ngo naramwanze n'ibiki. Agenda neza abantu ngo narasaze. Ariko sinone. Gende mutaraga nacyo hasa abantu bose ko agenda avuga ngo narasaze. Ubundi byo ni ibiki? Ari cyo ndi kwiba. None se urabizi kera wampaga akazi. Mhm. None riba umusatsi. Umusatsi wanjye nyine. Byaragenze nabi nyine umusatsi ni gutya tu. Kuri hano kwa Gabi. Kwa Gabi nyine mpari gutya. Uziko Gabi ari ishumi yanjye kuva zamani. Ako shahe musatsi wawe mwana ukuntu aba ari sawa. Bura rero, bura nanjye maze iminsi niga ibintu byo gusuka. Byo gusuka? Eh, gukora Madrid, gushyira ibintu mu mutwe nyine byiza. Eh, bivuze ngo. Uyu musatsi. None iyo mbonye nk'utuntu nk'utureba numva umuntu yahita atuzingamo nka Madrid, ewa. Nawe hose. Mane se nubi. Yugwe mane se vane. Kumera uko utagira uruhara rwaje ryane. Nge wagira ngo bashyizemo ipasi mane. None, ebura nge mba ngenana n'udukoresho. Eh. Kandi ugakoresha umuntu yagakoresha akore. Ese se mbona arishashe se. Iyi ngiyi. Iyi gukoraho rikaka. Gute se. Yamaye ngo ndetse nze nkwereka ukuntu bigenda. Shaka no musatsi wawe rero wanama akazi. Bisi wampaye kuducera imane nimba koko. Ari ibyanyabyo. Nkaguha amafaranga ukankorera fresh. Iwa umva. Gashya madrede zimwe zinaga. None se sibyo ngiye kugukorera ubu. Aha ntabirimo neza. Ah se bada ajereka blaga. Amen. Let's go mu mbabaza. Yiwi yiwi. Oh ndakubabaje se? Reka nze njye hano inyuma ndebe. Ah. Ubu none. Ubu tayari mufashe bugwate urumva? Yiwi yiwi ari kusibani. Umva mubwire. Nese bugwate ariko ni blaga. Ako blaga bike. Umva kandi. Goreka blaga. Nasa kunyene urumva? Reka blaga ariko urakomeza gusakuza nda. Imani. Cha changa bo. Gende imbere. Nge he ariko. Urabyanze se? Oya reka blaga mani iki kituturazira. Umva. Asimani reka utampfura umusatsi wa. Umva.
kubera ko turi kujya mu bintu by'iminsi mikuru kuri dire mondo TV twaraga twarakatuye ibiciro kwamamaza nta kibazo. Ok, sorry gatoye. Njyane. Sorry sasa. Ah. Bose. Nari ngize. Pepe. Uyu musazi se noneho. Welcome, matwara yacu. Umeze bite? Ibiki? Ibiki? Francis. Ibiki? Kuzana byarenye byarenye. Uyu mutipe uri muzima mama. Ari igihe ababyigira mama. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Oui. Niwe muntu wenyine. Ngera mu gituza numva ndatuje. Ako nawe uzagira ngo ukina film. Nukuri umva taza ndishimye muri aka kanya. Ari ikintu utaruzi. Kuva nakumenya. Nahoraga ngira inzuzi. Kibura mvuga nti. Cyama kazambera mu abana banjye nka nawe no kazi tsepe uyu munsi najyaga mpora mwifuza n'ukuri so ngo noneho sagongo n'agakobwa kapwa amagani buri agahungu ni kagiye mama mukanya turagerageza n'agakobwa kajyamo icyarimo yo maze disi twaje tujya kutuzana ku ishuri. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Ntashye ku mutima kuva ubwo ntangira kugura amahwemo nyirukaho ariko Imana ishimwe urugamba natangiye ndarushoje gaba ajya kukubita uyu munyibutsa avuga ngo tubyine cyakoze nawe waratekeje ukuntu wabyinnye ni urugamba narwanye nibyo bigaragaza urukundo mukunda. Tishimye. Uri w'agaciro abambe. Ntangire uw'agaciro kuri nzi. Mali. Oui. Nzaharanira guhora wishimye. Sibyo. Nanjye nzakora uko nshoboye ngushimisha. Ubu nibwo nyemera kubona agaciro kawe noneho neza cyane. Kiri. Ntabwo biba byoroshye aka kanya isuka turufunguzo ega amasaha bakuze
cyanukatse tukaga koga ko gushaka guhituka rasamo nona ahubwo nubizi ah sheri teka bari ndiye ufata vura ko nawe rero